Munegi rero icyumba cyawe nizere ko gifunze neza, usigaye uranyagagura ukangeragura. Nabaye agasamunyiga. Warenze no kuri agasamunyiga. Kirasa tugenda tugenda tugende wa masewe. Ariko smart nta kintu waraje. Reka nkubwire pe. Nta kintu waraje. Ntacyo naraje, ahubwo reka nkubwire. Ufite impano, ufite impano, ufite impano, ndaguca bakugura isanduku ufite ntacyo byabitwaye. Cyane njye ndi gupfa napfa ngiye man. Ah, unasizi one. Ariko smart ukora nambaye neza. Wambaye neza. Ewe ino nzu yacu nayo ni mu ishyamba. Reka tugere mwana mwana. Tugereyo. Kunda abantu basigaye baranyura hano mwa. Hano ndabizi. Turagu etaje. Kwambara byaracitse mani. Kwambara byaracitse. Urabona ndica abantu ngo byari nijoro nijoro. Nijoro. Ku manywa tugomba kuyoberanya. Ngo ngabona imani ingoreye muba imaye guno mudugudu gose. Burangiye kubera ubushuti dufitanye. Ubishaka ngiye naguhereza na kano kagitano hepfo. Koko se? Yewe se urabishaka? Wewe sikuri mabya. Cyakuranye mwa. Mabya mwa. Ngiye mbwira ko ari cyakuranye. Wewe simama uruhe? Jewe. Okuma guno mudugudu wose ndi kureba imbere. Ariko mana ni mwiza. Tutabeshe kumva. Ariko man ahubwo tujye kwishuza iby'imigi wireke. Wowe ndabizi ko uri mabya tugende. Uranyibukije mana ahubwo. Ushindana shonje. Mwari binyire reka tugereyo. Turebe nuko byesitaye. Tugereyo bro. Mwari. Umuntu abashonje no busa. Allo. Allo nguva. Zifashe bite man? Wabonye akazi se? Nyine nagize ngo ni ibisanzwe man. Sha umva nyine tu. Umva nta kibazo nyine ko twahura nyine tu. Sha nyine ni iminsi myinshi mani tu. Bizabigoranye kabisa. Nta kibazo. Sasa mwemera gase. Nitura na hari ibindi ariko nyine ejo nzahagera tu. Nzahagera kabisa. Nguva. Kuri hano mwandi kuvugana nande? Umeze bite se? Ndikuhamagara ndikuvugana namwe. Ndi gukora ikiraro kugonda amakuru ya Cedric. Cedric se? Yo. Eshe urawe sinzi ibyo mani sinzi yasigara. Ariko ura muhungu nawe asigaye yarigize wa danje. Sha ura mukapa tugomba kumwigaho man. Ariko naguhamagara akitaba undi muntu man akamvugisha mu jwi ryawe. Ongera muhamagare kumva. Namuhamagaye kuva amaze nakoze kumuhamagara amasaha menshi na muhamagare twumve. Ndanze nongere muhamagare numve ko birashoboka. Uretse wumve gato nyine muhamagare. Aro? Yo yo. Reka ngumuntu muvugane gatoya man. Mubwire man wumve man. Allo. Wowe uri kuvuganira kuri phone yanjye burinde. Byatsi. Oyas. Nese ko uri gutembera guki uri mubi. Sha umva ndimo mvuye gushaka akantu hari akabanza. Uziko nayo usanga ndi gukora ikiraka hano. Ubwo se agwemba kuri utese. Ani ikiro ni senge. Mujya mugura ku biro se. Ariko mwarakize mani. Sisi bajya batanga no ku biro. Bitanga ku biro. Birasekeje kabisa cyane. None se mani umva. Ibiro byarakaze. Nakurangira no kurangira akazi rero. Akazi. Basi ngure ku uyu muhanda buru. Chai! Hey! Ukake naye binarabikoze ariko mani sinzi ko biraruhije ariko. Biraruhije. Umva mani action. Bintu amafaranga mfite mana nyemerera ko niyica guca mani. Nyine umuvandimwe reka urugize mani rufunika mani. Ubu ni bwo buzima nyine sha mwarumiwe kabisa. Ahubwo Imana irakunyoreje umpereza ku kazi umuntu arebe ko yavuga ingeye intoki zarashize. Ndangire pomade nayikura hehe? Pomade mani. Ndangire pomade mani ndi kubona ari ibintu by'ibibazo mani. Pomade uracyari mu miteto. Egera hano ngurangire umuti. Egera hano ngurangire umuti. Mutubike. Reba inyuma nyine ngo Umuti uriya si umuti ndawubona. unamanye. Uriya unama sina Ushaka umuti, si umuti. Ndawushaka ariko. Si umuti ushaka. Ndawushaka cyane kabisa. Unama. Nuname si. Umva se. Waye igisubizo igisiporo.